Kevin, musoje imyitozo ya nyuma, ni imyitozo yari imeze ite? Nk'uko uri mu bakinnyi uyoboye ni uwuhe? Ya, ari imyitozo yari imeze neza, imyitozo yari yoroheje, ko imyitozo ya nyuma ibanziriza match, tuvuga ko imeze neza nk'uko ari mwiza mu bakinnyi, twiteguye neza kandi tuzi icyatuzanye hano icyo ari cyo, so twiteguye neza kandi twizera ko tuzatahana intsinzi. Nk'uko uri mu bakinnyi ni uwuhe? Ya, umwuka ni mwiza, turasenyera umugozi umwe, turumvikana, avuga ko umwuka ni mwiza muri rusange. Ya. Ni iki mugiye gushaka muri uyu mukino mu mikinire? Ahari mufite amakuru kuri South Sudan uburyo ikina, mwatinze ku bwe mwitozo mubona mugiye gukina? Ya, amakuru turayafite, tuzi nuko bakina. Icyo twe tureba, turareba ko iyo finale yacu ko tugomba kuvana na résultat nziza kugira ngo tugere mu rugo nta pressure dufite. Turabizi ko résultat tuzakura nziza zadufasha kugira ngo twitware neza mu rugo. Tunumva ko ubwanjye twiteguye neza kandi iyo tuzatanga akazi. Iyo urebye abakinnyi b'ikipe ya South Sudan, abasore barebare, imbaraga, wareba igare ry'Abanyarwanda urarizi, ntabwo bizabera imbogamizi mu kibuga? Ya, kuba ari barebare, natwe tuzi ko gukina mu kibuga. Icyo navuga ni uko twe turi concentré 1000% kandi tugomba kwitanga 1000%. So navuga ko nkanjye si uburebure cyangwa imbaraga ziri mu kibuga, ahubwo mu kibuga kinamo ubwenge. So twe turiteguye neza kandi turi bien préparé mu mutwe no mu kibuga. So tuzi ubwo tuzatanga akazi kandi tukabona intsinzi. Ubutumwa ku Banyarwanda? Ya, kuza dushyigikire kandi twe tuzabera ibyishimo.